Murakoze cyane kuba mwaje hano kudushyigikira mu gikorwa turimo gutegura. Imbere y'uko ngire icyo mvuga, ndashaka ko umusaza Aleminani asobanurire vanginganzo iyo ari yo, hanyuma ibindi turakomeza tubiganiraho. Bako arakoze cyane. Nitwa Minani Ale, nkaba ndi hano mpagarariye ishyirahamwe ryo mu Rwanda ry'abacuranzi bo mu Rwanda ryitwa Vanginganzo CBC. Vanginganzo CBC ni ishyirahamwe ry'abacuranzi bo mu Rwanda bishyize hamwe kugira ngo bagire aho bavugira, kugira ngo bakundane, kugira ngo bafashanye, bakore n'ibindi bikorwa bibateza imbere, uretse nabo ubwabo ndetse n'igihugu muri rusange, bateza imbere umuziki mu Rwanda, bongere bake za bandi ya amaorchestre. Ariko n'ubundi abacuranzi bose mukaba mukunda guhura nabo mu mahoteli atandukanye, mu biro bitandukanye hano mu mujyi wa Kigali cyangwa se no mu Rwanda muri rusange. Ubu rero uyu munsi ukaba turi hano kugira ngo dutegure igikorwa cy'umunsi mukuru wa muzika kizaba ejo bundi kuwa gatandatu ku itariki 21 z'ukwa gatandatu, nk'uko n'ubundi ku isi hose uwo munsi wa muzika bahora bawizihiza. Murakoze. Vendredi kuwa gatanu. Bizaba ari kuwa gatanu, ntabwo ari kuwa gatandatu. Ni ku itariki 21 z'ukwa gatandatu, bizaba ari kuwa gatanu. Muri Car Free Zone hariya mu mujyi wa Kigali. Kuwa gatandatu tukazakomereza hano i Nyamirambo muri Highland Hotel. Uwo munsi nibwo uzakomeza kwizihizwa. Murakoze cyane. Bo ntararangiza nanone, nuko nibagiwe kubabwira ngo iyo vanginganzo igizwe n'abandi. Vanginganzo igizwe nk'uko nabivuze muri rusange ngo n'abacuranzi mukomeza guhura nabo hano mu mujyi wa Kigali mu Rwanda muri rusange, dukuriwemo na ba Makanyaga, Orchestre Impala, ba Dofe, ba Imanzi, ba Papo XA, ba Les Fellows, ba De La Rumba. Mbese abacuranzi bose muzajya mukomeza guhura nabo mu mahoteli akomeye hano mu Rwanda, mu mabare, indi minsi mikuru, ni abo ngabo bari muri iryo shyirahamwe ryitwa Vanginganzo. Murakoze cyane. This is it. So nuko gahunda zimeze, nivuga ko kuri 21 z'ukwezi kwa gatandatu tuzaba turi muri Car Free Zone Mbuga, tukaba twatewe inkunga na Mopas niyo yaduhaye hariya hantu mu mujyi wa Kigali. Hanyuma kuri 22 tuzaba turi hano muri Heartland Hotel, niho turi bukomereze icyo kirori, kuba niwo munsi mukuru wacu, ni nka bonane y'abacuranzi. Noneho twavuze ngo iyo week yose izaba ari week y'umuzika, kwinjira izaba ari ubuntu, abaturage rwose bisanzure bumve umuziki. Konseri zatangira saa 9 irangire saa 5 z'ijoro, kugira kwa dufite amabande menshi cyane, buri umwe wese ari bwisange rwose, niko bimeze. Yes. Nitwa Onika. Icyo mfite iyo ndebye abajanda cyangwa se umwatuye uyu munsi kuba muzika, navuga ko ari ingenzi kwizihiza umunsi wa muzika. Mbese mwatekereje ku zindi ngeri, tuvuge urugero, ubu hari nk'izindi ngeri zigezweho mu muziki, nk'abaraperi urugero nka Zotrap cyangwa se abandi bantu, kwizihiza umunsi mukuru wa muzika umwe watekereje cyangwa mwagiye kuri za ngeri akenshi tubona ko ari amafaranga. Ok, urakoze. Urabizi muzika ndagwari gusa iziriya twumva ino minsi, singiye kuvuga ko ari style mbi, kuko uwo muziki uruzuzanya. Umuziki uruzuzanya, aho abasaza bacu bavuye naho umuziki w'u Rwanda aho ugeze, uvuga ko buri wese aruzuza undi. Abo bantu bose barakaza neza muri live. Turashaka ikintu kimwe gusa twebwe uwo munsi, turashaka gucuranga umuziki w'umwimerere. Niba ucuranga trap, kubita trap ariko live ukoresheje ibyuma. Ucuranga zouk, acurange zouk. Niba ucuranga R&B, ngwino ucurange R&B. Noni hip hop, ucurange hip hop ariko live. Bya byuma ugiye gukora muri studio, ukabona ufashe gitari uyikoresheje kuri piano,
nibiki ngwino wicurange uko igomba kuvuga donc niyo mpamvu twavuze ni band fest nuva ko ni festival ariko ya band arabana bacu beza tuzi bari bavuye kunyundo bacuranga zirangira na zose kandi bakazicuranga neza niba bulldog yaza akaza gufatanya natwe agacuranga tugamucurangira live akaririmba muri live that's niyo purpose to fit kabisa cyane rwose tufite amabande zirahari ariko n'umu artiste waza rwose nta muntu twaciye ho tuvuge ngo ntago uri gucurange wese waboneka ariko akamenya yuko aje gucuranga live music live nago dushaka playback yes Changwa niba iriho ariko iri muri process kwa ndago biratangira turibaza gute tuzajya umunsi muzamahanga w'umuzika ushora kuba tukaba tuyifungiranye mu mazu turimo kureba filme kandi dusanzwe ducurangira abantu tubashimisha kandi niyo munsi wacu niyo laidi y'abacuranzi niyo noweli na bonane y'abacuranzi turavuga duti reka dushake baterankunga yemwe singiye kubabesha n'abaterankunga ike baduhaye barakoze cyane ariko ntago biri na muri kimwe cy'umunane kibikorwa turi bukore hariya abacuranzi twishize hamwe turavuga duti reka twishire hamwe ahubwo basobanukirwe yuko hari imbaraga zihari kandi baramutse baterankunga baramutse badufashije hari cyo bizamara muri ejo hazaza dore abana bacu buri mwaka usanga tufite abana afi ijana bavuye ku ishuri barangije amashuri ya muzika ariko ushakishe mu isoko y'umuziki ntaba hari atangira gucuruza injugu agatangira gucuruza akasabune n'agafanta mu kabari kugira ngo abeho kandi afite diplome icyo kintu rero tugomba kukivamo kandi kukivamo iyo ushatse gukoresha gutegereza imbaraga zo hanze kugira ngo kya gikorwa kibe ntago kizaboneka rero niyo mpamvu twishize hamwe kandi tukaba dushimiye nibura skole yagerageje uko ishoboye B1 uko yashoboye Mopas uko yashoboye ndetse na Atland uko yashoboye gukora ariko turizera yuko mu myaka irimo kuza imbere mu minsi irimo kuza imbere niba mara gusobanukirwa ibi byose baramenya yuko umuziki ni mbuga ngari kandi buri wese agomba kwisangamo murakoze cyangwa se igihe twibuka n'ibihe tuba twaranyuzemo ibihe byacu kandi ngo bikomeze
Ariko muri vanganzo dufitemo ibikorwa byinshi cyane bitandukanye kandi byagutse kandi bikomeza. No kuvuga naba ngaba batera nkunga nabo gutera inkunga ko abatara kubona abatakwizeye neza. Ariko none akirengagiza yuko mu bitaramo bisanzwe bitambuka hano ari twebwe n'ubundi ari abantu bacu basanzwe babikora. Mbere ya byose mbanje kugira ngo mari impungenge ari ma company yigenga ari za MTN ari za Skol ari za Bralirwa nibande niba zajya babona amakanyaga bamenye ko ari umu representant wacu wavanga inganzo niba banaho de la rumba bari bajye bamenya ko ari abacuranzi ari abafamilie bavanga inganzo no kugira ngo nyine nijya gukomanga batugirire icyizere nubundi ibi bikorwa byose bizakomeza no mu minsi iri imbere ko mu kwa munani nubundi dufitemo ikindi gitaramo kugeza igihe n'igihe ibyo rero by'umuco n'ubundi bafite ukundi kuntu byoroganijwe no kuvuga ngo ushaka kuzasanga wenda twifatanyije n'umurenge n'uyu kwizihiza wenda umunsi w'umuganura ari twebwe n'ubundi twagiye ushaka kuzasanga amakanyaga azatumirwa mu gitaramo aha mu kwizihiza igitaramo cy'umuco n'ubundi uzasanga ari abacuranzi bacu muri rusange ibyo ntabwo twabyirangiza ko n'ubundi n'umuziki nawo ubushingiye ku muco murakoze cyane mas aqui também a gente tem que ter um pouquinho de live, o da sala live, ele mo a coisa piano, essa na guitarra, eu sou bom com os instrumentos, ali o cumbara ele tem, eu sou bom com aí, também se quer alguém se dar, mas você co, ele tira de tramo, não ele vai ir por ele vai abrir, você, ali que eu queria por a live do cumba, isso é instrumento musical que muito eu sei ya icyo ni kibazo cyiza cyane urabona uko iminsi irimo kugenda nuko technology irimo kugenda yihinduka urugero uyu munsi ntabwo dushaka gutegura igitaramo kimeze kuriya ducurangishe ibyuma biri analogic ducurangisha ibyuma biri digital bitewe n'ubugari bw'ahantu hari ahantu ni hanini kandi dukene quality ya sound imeze neza iri mu rwego rugezweho urwanda rurimo kugenda ni gihe keyboards umuntu wakoreshaga Casio mu myaka za 80 biratandukanye cyane n'umuntu umukoresha keyboard ya Motif uyu munsi ziri ya sound za trap ziri ama sound za zicuranga muri mu ma compa zose keyboard zirimo hano z'uyu munsi zirazifite guitar kera twumvaga ifite delay gusa na kawawa uyu munsi efe ya gitari igwa amajwi arenze 3000 ni wewe uhitamo ijwi ukeneye kuri sound ya muziki yawe kandi muzareba neza abantu bakora ma playback ino minsi basigaye biyambaza akashiramo n'ingoma akashiramo na gitari kugira ngo muziki we ubashe kuryo wakurushaho kurusha kwa kundi yavugaga muri studio donc nta mungenge ibyuma bizaba byari rwose buri munsi neza araza kwisanga bakongira ngo mutuho umucyo kuri icyo abahanzi bazitabira kiriya gitaramo icyo kibazo kireba pako muratubwira abahanzi bateganyijwe muri rusange kuri lineup yanyu ko muri kubivuga nk'aho bitari kiriya umuntu ushaka wese yaza agakubita Yeah.
Yego. Aho ngaho iyo icyo nakubwiraga ni umunsi wo kwizihiza muziki. Uvuga ko Riderman ashobora gucaho aramutse yabonetse urugero. Urabizi mba urugero. Reka nkubwire. Si mu byumva kuno bimeze. Murabizi ko muzema kanyaga ari mustar. Kandi umuntu ubashwe. Yego. Ari muri vanga inganzo. Ariko nona turi hano kugira ngo tujye kwiziza umunsi mukuru umunsi mpuzamahanga w'umuzika gusa. Alors amafaranga na leta nago iri butwishure. Ariko kubwiyo mpamvu nta kintu kidafite umurongo kigenderaho. Mabande zihari zifite ziri confirmé. Hari orchestre ya papa Makanyaga Abdul. Irahari. Paco XL irahari. Dauphin arahari. The Fellows barahari. Vatican de Star barahari. De la Rumba International barahari. Amazon na les ambassadeurs de la Rumba barahari. Imara barahari. Orchestre ya AJ Band Network Band barahari. Ari ama orchestre menshi ku buryo mwenda muragenda mubibona no ku mafish ndikumva target audience yayo ari abantu babaye mu myaka ya 2020 yo gatoro. No, there you lie. For example, urugero nuna urimo kumva Paco XL. Paco XL mfitemo abana b'imyaka 25 22 bagukubitira umuziki bagukubitira izubu ndetse bakanagushakira nizo utaratangira kumva kandi ziri muri studio. So Network Band baragukubitira indirimbo injyana kuva kuri 2020 kugeza ubu. Ariko abakuru barimo nabo bazabona Impala, bazabona papa Makanyaga Abdul, abakunda bazabaye abafali n'abandi bose ambassadeur de la Rumba International. Harimo imiziki muri mu mabara yose, ni muziki mu mabara yose, kandi nange ubwanjye njyewe genda gukubitira trap hariya wumirwe, ntagukubitira trap kandi live wumirwe. Murakoze cyane. Icyatumye dukorana n'aba bagabo ni abagabo n'abakoze baririmba indirimbo abenshi muri bo za kera, indirimbo za kera usibye urubyiruko gusa. Nako n'urubyiruko rusigaye ruzikunda usibye aba kera gusa, n'urubyiruko rurazikunda. Ni ukugira ngo abantu bose babiyumvemo, ndetse ikigaragara ni uko bafite na popularite, kandi twe turacuruza. Turagira ngo abantu benshi rero bazaze babone B1 Gin nk'umuterankunga mukuru, babashe kumenya ati B1 ikora iki, B1 twayisanga hehe. Ariko hatarimo wenda ntabwo dushishikarije kwinywa abana bato bari munsi y'imyaka 18 ndetse n'abagore batwite, abo ngabo bo ntibarimo. Ariko ni ukugira ngo ingeri zose, abasaza, abakecuru, imyaka yose bisange mu kinyobwa cyacu kuko cyujuje ubuziranenge. Ariko reka mbaze nshyireho ubugororangingo ku byo avuze. Yego. Twe ntabwo twe umuziki ubundi ntabwo ugira imyaka, ntabwo ugira ngo byake. Twebwe dukora umuziki. Umuziki rero ntabwo uvuga ngo dukora imiziki ya kera gusa ngo n'ubungu. Oya, umuziki ntugira umupaka. Twe dukora umuziki utagira umupaka. Niwo mupaka yavuze ati mu mabande muzabona ni ukuva ku myaka, umuntu ufite imyaka 40 kugera n'umwana ubungubu ugenda ubyina mu muhanda, ubyina umuhora mubona. Murakoze cyane. Yego. Yego. Ntabwo wavuga ngo ni ubuntu, ariko hazaba harimo promotion.
tuza settinga uburyo bwa promotion wenda nimbuvuze ati nimbuguze byiri turakongeza imwe ariko urumva ubigize ku buntu ntago aba uri gucuruza ariko buri muntu wese uzaza azisanga niba uzi kuri bubone imwe ibuntu ntago kugura byiri byakunanira Mbireko musoza icyo twakongera nuko ari ahantu muri Cafe Zone na ahantu hanini cyane kandi na ahantu heza ashobora kwakira n'abantu 10,000 gusa kwinjira ni ubuntu umuziki uzaba uri mwiza tuzatangira kirekera kuva saa sita rwose imiryango izaba ifunguye umutekano urahari ibyo kurya n'ibyo kunywa bizaba bihari ndumva ari ikintu ushobora ku Yeah, kandi mwibuke nshaka kwibutsa gusa abantu yuko kwa gatandatu bukeye kwa gatanu tuzaturi hano muri Heartland. Heartland rwose kuba abandi batashaka akazuba rwose hano haratwikiriye kandi ni hanini. Line up no hano kubera ko atari hano hanini twakoze specification. Turavuga turafata bande ya Mzee Makanyaga Abdul na Paco XL na Rumba na De La Rumba International izo bande eshatu kuko arimo style zose za muziki abantu bakenera bazaba bazibonye yego hanyuma turi kwibaza impamvu tutabonye umusaza aho ngaho tsinzi niba ari uko wenda tabamaze yego musaza rwose amasinota mike yaragiye mu gikari gatoya ariko mukanya rwose muraba mumufite maze mubaze ibyo mushaka yego